ndagusuhujeho nteze amatwi muri aka kanya urasuzwa na Padiri Janvier abagiye kukugezaho abatagatifu duhimbaza tariki ya 29 Kanama. Tariki ya 29 Kanama ni umunsi mukuru duhimbazaho Yohani Batista acibwa umutwe. Duhimbaza abatagatifu Sabine wahowe Imana i Roma, mutagatifu Crispin wihaye Imana w'Umutaliyani wabayeho mu kinyejana cya 18. Duhimbaza mutagatifu Adelphe umwepiskopi wa Metz mu Bufaransa wabayeho mu kinyejana cya 5. Tugahimbaza na mutagatifu Arcade umwepiskopi wo mu kirwa cya Chypre wabayeho mu kinyejana cya 3. Ngiye kubabwira muri make ibyaranze ubuzima bwa Yohani Batista. Yohani Batista ni mwene Elizabeth na Zakaria wari umuhereza bitambo bakaba baramubyaye mu zabukuru mu gitangaza cy'Imana. Abwirijwe na Roho Mutagatifu yagiye kwibera mu butayu yihererayo mbere yo gutangira ubutumwa bwe. Yabayeho kuva mu bwana bwe kugeza agize imyaka 30 ariho mu buzima bwo kwibabaza no gusenga. Ku myaka 30 niho yigaragarije rubanda abakangurira kwisubiraho akanabaha batisimu yo kwisubiraho ari naho yakuye iryo zina ryo kuba umubatiza. Ubundi imbere izina rye ryari Yohani, nyuma hatangiye kubatiza bamwita umubatiza amenyekana ku izina rya Yohani umubatiza cyangwa Yohani Batista. Mu bo yabatije harimo na Yesu kugira ngo Imana imugaragarizemo ububasha bwayo, kuko amaze kubatizwa asohotse mu mazi ijwi ryamumanukiyeho rivuga riti uyu ni umwana wanjye nkunda cyane unyizihira nimumwumve. Yohani yari umuntu urangwa no kwicisha bugufi cyane, yagiye agaragaza kenshi ko Yesu ari ukwiye gukuzwa we agaca bugufi, ko ndetse adakwiriye no gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Ni ikintu gikomeye cyane kandi kigora kamere muntu ikunda kwikuza no kurwanira ibyubahiro. Yesu nawe mu gutanga urugero kuri Yohani Batista yamuvuzeho ati mu bana babyawe n'abagore ntihigeze kuboneka uruta Yohani Batista. Kiliziya ntihimbaza gusa ivuka rya Yohani Batista ku itariki ya 24 Kanama, ahubwo inahimbaza umunsi yahowe Imana tariki ya 29 z'ukwezi kwa 8. Yohani Batista yagize ubutwari budasanzwe bwo kubwira umwami Herodi ati ntufite uburenganzira bwo gucyura umugore w'umuvandimwe wawe Filipo. Icyo ni nacyo yazize ubwo mu guharanira ukuri yatinyutse kwereka abakomeye aho icyaha cyabo kiri, bikamuviramo kugirirwa ishyari na Herodia wumvaga ko Yohani ashaka kumuvana amata mu kanwa. Ku kagambane Yohani yarafashwe arafungwa, ariko Herodia yumva bidahagije ashaka uburyo yamwikiza, kuko Yohani ataterwaga ubwoba ngo aryamire ukuri yakomeje guhagarara kuri uko kuri kwe. Amaze amezi 3 mu buroko uburyo bwo kumwikiza bwarabonetse. Herodi ubwo yagiraga umunsi mukuru w'amavuko, umukobwa wa Herodia witwa Salome yaramubyiniye ashimisha abashyitsi, hanyuma Herodi amurahirira ko ari bumuhe icyo ashaka cyose, undi nawe abigiriwemo inama na nyina asaba umutwe wa Yohani Batista ku mbehe. Bwa buryo bwo kumwikiza kuri Herodia buba burabonetse. Yohani rero aricwa aciwe umutwe kubera iyo ndahiro Herodi yari yarahiriye uwo mukobwa mu maso yabo yari yatumiye. Ngiyo imipfire y'iyo ntwari yanze kuryamira ukuri ikakuzira. Herodi nawe ariko icyo cyaha cyamugizeho ingaruka, kuko nyuma yaje guterwa n'abanzi be bamunyaga ingoma n'ikamba ry'ubwami,
nawe asoza ubuzima bwe nabi. Umunsi mukuru kubahimbaza umunsi wa Yohani Batista, umunsi mukuru kubitwa ba Sabine, ba Crispin, ba Adelphe na ba Arcade. Namwe mwese mwari munteze amatwi, umunsi mwiza. Nari Padri Janvier naho ubutaha.